Njyenyine no nta kamera ihari, ariko no nta kamera ihari. Santi noneho ibintu nta kamera ihari, wowe hangana, sibyo? Aha ntabwo ari nyine njye naje none twaje kuganira, nta kamera ihari. Noneho hari kamera ihari se? Ibyo gutuza ndabyo, gutuza kwa hari byinshi biri kwangirika. Umugabo wawe ejo ni kwaje kumushakira ngororo tukamubura. Hanyuma se wagira ngo nimba waramubuze. Ubu ngubu se turakora iki kugira ngo umugabo wawe tumubone? Ese dukwiye gukora iki kugira ngo ugaruke i Kigali ushake n'ibyo wakora? Mwabana mu bintu ndi kuza, njyewe ntabwo ndi kuza kugusonga. Mbabarira, reka nitahire. Ntabwo ndi kuza kugusonga, nta nubwo ndi kuza gukina ku mubyimba. Anyashe ntabwo turi ngo bimwe umugabo. Njyewe nimba ibyo ndi gukora byose muri kubibona mw'ububwa. None ntabwo ari ububwa. Nimba ibyo ndi gukora byose muri kubibonamo kubinjirira no gutuma ibyanyu bitari ntimwanjugunye. Ndaza nge nimba nari nje hano ngo tuganire ibintu bizima. Turaganira mu mirima, reba kuntu nikoreye ubu noneho. Njye mbashakira ikintu mbati nimba ari 10,000 mbibahe mwe mwana curuza dodo hano ku muhanda. Mukaba muri kunkubita ibijanga. Aho mwabiganira Innocente, urumva abaganiriye muri banke, abaganiriye muri salo, abaganiriye mu ishyamba, bose bagira iki? Baraganira. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocente, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocente, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingwana Manzi na Innocente, nukuri ndabashimiye mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocente isonga mbere turabashyigikiye. Oh yes, reka nongere ngo ikaze dukurikiranye kuri Madina TV, muri kumwe na Nyashye Rwanda rwanya rwakazamura igisho cya Rwanda gusika muturu saa nimugoroba samatira gace cya gasamundi wicara kuri Madina TV irebere byinshi byiza twakwa gutegura umwaka. Dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito, ndagusaba gukora subscribe niba utari wayikora, ndetse nawe wayikozana kugira ngo usaba cyane kujisharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigende bigera mu mpande zigiye zitandukanye zisi. Maze iminsi nkwinginga ngusaba cyane kuyinyandikira muri comment kugira ngo ndebe icyakunze n'ikitakunze, menye ngo ndongera iki cyangwa se ndagabanya. Reka ntangire mpereza ikaze abakunzi bacu bari muri Amerika, Asia, Uburayi, Afrika ndetse na Australia, wari mu bihugu by'ubuturanyi Uganda, Burundi, Kongo, Kenya, Tanzania, ndetse nawe uri imbere mu gihugu amajyepfo, amajyaruguru, burasirazuba, uburengerazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali. Reka nkubwire ko urukundo ugenda ungaragariza umunsi ku munsi ntazahwema kurusigasira ndetse no kurufata neza kugira ngo byose dukora cyangwa se byose duteganya gukora mujye muduhereza inama zigiye zitandukanye. Mwabantu mwe murambona mu ishyamba, akavumbi kandenze, byunzwe byandenze, natutubikanye imyanya yose meze nabi. Ushobora kwibaza nti naje mu ishyamba gukora iki? Ushobora kwibaza nti noneho kuki ndi mu ishyamba? Ese ndi gusenya? Ese ndi kwahira? Ndi gukora iki? Mwabantu mwe, Jackie ubuzima barimo murabuzi, muri kububona muri ino minsi. Njyewe ibyabaye ejo bundi ibyo bankoreye mwarabibonye, ubwo nabasangaga mu murima bari guhinga, ibyo bankoreye mwarabibonye, banze kunganiriza, banga kumpereza amakuru, ariko ndavuga ati upfa kuba mbonye ahantu bari cyangwa se ahantu batuye. Naratashye ariko nk'umuntu naratekereje ndavuga ati biriya bintu bakoze bashobora kuba babikoreshejwe n'umujinya, reka noneho njyewe nzasubireyo mbarebe, nitonde, nganire nabo, bambwire ikibazo gihari nyamukuru. Ntabwo ndi jyenyine, uyu mwana muramubona ni wa mwana wari wandangiye ejo bundi. Nageze mu rugo ahantu batuye nsanga ntago bahari, ndongera nifashisha wa mwana. Umwana bimeze bite? Bimeze neza. Ngo suhuza abantu badukurikiranye bapepeye gutya. Umwana atinya kamera nyine namwe murabyumva ntago abimenyereye. Noneho nahageze nsubira, umwana arongera ndangira kuri wa murima nawe narahibagiwe. Mpageze nsanga ntago basubiye guhinga. Arambwira ati basigaye bakunda kujya gutashya cyangwa se gusenya mu buryo wabivugamo. Naza se ishyamba bakunda kujya gusenyamo urarizi? Ati ndahazi, kuko twageze tuhazana ninjye nahabarangiye ahantu twajyaga tuza gutoragura udukwi. Umwana twahageze. Iri shyamba siryo wambwiye? Siryo wanyeretse? None ko ntabo mbonamo. Baraho hepfo. Ni hano hepfo niho bakunda gusenya. Bakunda gutashya aho hepfo. Hano hepfo. Mwabantu mwe rero ngenda ndavuze nti reka nzengurukire ishyamba gerageze mbashakishe, nimbabona ubwo ngubwo araba ari amahirwe agize ute akomeye cyane. Ariko ikibazo nuko mwiri shyamba ntabo ndi kubonamo nyine, sinzi ngo bimeze bite. Wababonye? Cyori mwabantu mwe dore ngabo. Mwana we none ushaka uhite wigendera nta kibazo, sibyo? Urakoze, ndaje turavugana, sibyo? Mwabantu mwe ngira ngo none murabona ubuzima barimo. Jye nkunda kubwira abantu ngo iyi si ntago isakaye. Nta muntu utanyagirwa, nta utavirwa. Uyu munsi buri mu buzima bwiza wishimiye, uri kurya ifi n'ifiriti mu mibyizi, uri gusohokana umugore wawe ku Gisenyi za Marriott ndetse n'ahandi, ukumva ko ubuzima budashobora guhinduka. Ubuzima burahinduka. Mumbare mundebere, Innocent ageze ku rwego rwo kuza gutashya kugira ngo abone ibyo kurya. Sinzi ahantu ndi bubahere. Ibyo bankoreye ejo bundi mwarabibonye. Ubu noneho ntago nzi ngo ndabahera. Gusa njye ndabikora ndabegera mbaganirize mu maneza, ningira amahirwe baranganiriza, ariko mfite ubwoba. Naje ntababwiye ntabavugishije niki kugira ngo muri cameraman banzu bagaragaze yishemo gacyaha ngaha, ndagira ngo banzu bagaragaze umuntu atagize ute atababona, ndagira ngo nishemo gacyaha ngaha, sibyo? Ubanzu bagaragaze nk'abantu mwe ngira ngo murabibona, sibyo? Ubu nabuze ahantu nabahera, nabuze ahantu nabihisha, nabuze ahantu nabahinguka. Abantu mwe sinzi ahantu ndi bubahera, ariko ngomba gukomera nk'umuntu w'umugabo, cyangwa nkagenda nkabegera nkabaganiriza. Banga ibyo barimo byo haboneka nibike ashobora kuba hagiye gushya byanga byakunda, sinzi. Ba. Nya. Mbabarira. Mu byubahiro byawe. Bakandi. Buri umuntu. Ndondi ngiye nyine no nta kamera ihari, ariko no nta kamera ihari. Santi no ibintu no nta kamera ihari, we hanga. Sibyo? Ana kari nyine ngiye naje none twaje kuganira. Nta kamera ihari none. Hari kamera ihari se? No santi. Baba we. Yakubwiye rimwe ni rimwe. Ho nyino sari kamera ubona? Tuganira ahangaha se urumva ni muri bingaro Koreka tuganire. Nje nta kamera. Sibyo? Munyumve basi. Urumva genda umuhamire ziriya kamera. Hoya umva Innocent. No se. Nje ni nkuni mushaka mumbwira nzibatwa. Sibyo? Nimushaka mumbwira nje ni nkuni nzibatwase. Ibeshyu zikoreho. Zikoreho. Je numva se. Wewe nushaka mumbwire ni nzi batwaye, sibyo? Ibyo ndabyumva, sibyo? Hari kamera ubona? Kamera nicyo kibazo se. Hanyuma hanga uje kuhakora. Njyewe nabaririje, sibyo? Nageze mu rugo. Nje kubareba. Ndababura. Ngeze ahandi mujya muhinga, naho nsanga ntago muhari. Sibyo? Nsanze mudahari ndavuga nti mvi imbere. Mvi imbere. We nyumva. Mvi imbere. Je mureke izo nkunzi batwaze none. Wamaze se wazidusarije kuryo wazitaje kuryo uzikorera. Ngenda byemera kuzitwara, sibyo? Hari ikindi kibazo afite mu mutwe ntago ari seriye. Narakubwiye ngo nimushaka tuganira uzansanga iwanjye. Sinaje none siko naje nakubonye Innocent. Unegereza. Kwirwa ugenda basaba bisi n'abagenzi. Nta mugore umeze gutya, nta mukobwa umeze gutya. In which way? Sky nawe uzaturangira n'abatwica ahubwo. Bande se ngiye mureke mbatwaze sino mwisi. Ngiye mureke mbatwaze izo. Sibyo? Mureke mbatwaze izo. Icyo wifuza. Innocent ngenda ndashaka ko tuganira. Tuganira kuki? Ahantu uri ntago ndibuze kuvuga ngo ntago hakubereye. Sibyo? Kuko ni Imana ishimye kuri aka kanya. Sibyo? Hanyuma dufite ibibazo byinshi tugomba kuganira. Ntago tubiganira hano. Ngo tujye. Genda wicara nimba arabonye iwanjye nimba utarahabonye. Nose konza mu rugo sinkubona. Ngeze hano ngo twaziza. Nyacha pipe. Ye babo we. Innocent. Ni wowe uri kwikubitisha ariko. Baba we. Ni wowe uri kwikubitisha waje kumara iki hano? Zamuka hano. Innocent. Zamuka hano. Utangiye kundagiza igiti. Nuko ry'Imana wanakubita. Ino saha utangiye. Ni izina ry'Imana ninde urayirya. Base tujyane mu rugo tuye kuganira. Mbabare umbwize tujye. Ninde urayirya da? Tujyane mu rugo tuye kuganira. Maze guhaga komedi zawe. Akakagabo karizirika. None se muntu. Mutangiye kumbona. Akinu nusase nusa. Ngereka tuganire. Sibyo? Umuntu asanze mu murima. Yashya sinshaka ko tuganira. Ni ngombwa yuko ujya uzajya unkurikirana ahantu hose ngiye, unsanze mu rugo nimba usanze n'ahari ugataha ukazongera ukagaruka. Urabikunda. Nk'abantu mu ibintu ndi gukora n'ububwa n'ubugwari. Ikibazo nuko ushaka kunyije ubu usanze ndi kwisenyera umucyo. Sava gusanze none nageze mu rugo ngusangayo. Iyo unageza cyangwa wasanga n'ahari ni ngombwa gasopoke nawe kwirirwa umumbaririza. Telefone none se telefone yanjye umwana wanzanye ntabwo mwamubonye mwabantu. Wababarizaga iki saho twagiye? Nimba yaranzanye kuri wa murima mwahingaga nkaba nahageze nkasanga udahari. Sibyo? Nari gufata urugendo ngasubira i Kigali ntaje kukureba. Inosa ibyo ndi gukora aka kanya n'ububwa. Urwo ruko imwana narwo n'urusigurira. Ndaje ndugubona zamuka. Ibyo ndi gukora n'ububwa n'ubugwari. Ntabwo mbizi. Mwabantu mwe ngineza y'inkware yayivunnye ijosi. Ndi kukwihutaho ndagira ngo tugire ibintu tuganira ngo ngo nagusaze. Aha none ufite amadiva turi bwicaremo inosa. Ufite amadiva turi bwicaremo. Kwicara hanze se bisaba iki? Ariko se ahantu tuye hatane heno mwiri cyamba. Nyine reka nkubaze. Innocente nyumva. Ahantu tuye hatane heno mwiri cyamba. Agiye gusenya inkwi umusanzeyo. Ahantu tuye hatane heno mwiri cyamba. Bihuriye hese ho. Innocent subona ntunkubise. Nyuma y'ibyo twacanyemo byose nimumfashe mukankubita. Muzi ikintu cyangenzaga. Shanyagiye tubabarije pe. Ibibazo murimo aka kanya ninjye nabibazaniye. Nyashuda tumanura kukobera. Wa nyine mbabare umbwize ukuri ibibazo murimo aka kanya ninjye nabibazaniye. Nakubwiye ngo nugiye mu rugo ujya ngo gusura umushuti wakora muri banki ugasanga nawe uzahita utora amate kuko nzi ko akora kuri banki reka ngende musange mu Sava tubara kumusanga kuri banki akampa umwanya kambwira ngo cyangwa ndi busy. Sibyo? Wowe ndageza itonde. Genda uzansange mu rugo. Ngeze ahangaha aho akampa umwanya ngo tuganire utangiye kunyirukankaho. Utangiye kumbwira ngo ibiki n'ibiki. Inosa ntagaruka iguka ibibazo twagakwiye kuba turi kubyitwaramo. Ambwira ko wowe umushyi ufite ndawuzi n'ibyo uri gucamo ndabizi. Komeza ubyiganirize tugende mwana. Innocent urumva? Nyumva nanjye nyumva. Mbabarira nanduru nyene inyuma yanjye. Ibyo uri gucamo aka kanya ndabizi. Kandi hano kugira ngo ngufashe, kugira ngo dufatanye dushake umuti w'ikibazo. Nitwitana ba mwana ikibazo kirakemurwa nabandi. Umugabo wawe ntari kwirukanka imihanda. Ibintu byose ntago ari ngombwa ngo mbabarira nkeneye gutuzanya mbabarira bana. Umugabo wawe ntari kwangara imihanda. Ndashaka kumbanda. Ibyo gutuza ndabyo gutuza kwa hari byinshi biri kwangirika. Umugabo wawe ntari ejo ni kwaje kumushakira ngororo tukamubura. Hanyuma se wagira ngo nimba waramubuze. Ubu ngubu se turakora iki kugira ngo umugabo wawe tumubone? Ese dukwiye gukora iki kugira ngo ugaruke i Kigali ushake nibyo wakora? N'abandi mu bintu ndi kuza njyewe ntabwo ndi kuza kugusonga. Mbabarira reka nitahire. Ntabwo ndi kuza kugusonga, nta nubwo ndi kuza gukina ku mubyimba. Impamvu ndi kuza gukora ibintu uko bimbabaje. Ntabwo uri umugore ukwiye kuba utashye aha ngaha wiri gusenya. Ntabwo uri umuntu ukwiye kuba wiri guhinga uhingira abaturage. Nase ndagutimbura. Oyo nushaka nkubite ngera kubwiza ukuri. Urumva? Nushaka nkubite ngera kubwiza ukuri. Kandi kiziritse ku muro birangiye akawuciye. Innocente tuza, sibyo? Reba nk'inzu urimo. Hanyuma ese nyashya basi watubabarije nitwe. Wenda nta bushobozi buhari bwo kuba mwakodesha inzu. Nyine waretse tukajya kubivuganira mu rugo ibi bintu kuko ni ngombwa kuza umuhanda wose abahehe n'abahehe. Innocent turabizi wadufashe basi waretse. Innocent ngo ni mutahe. Munsige mwiri shyamba nta birenze. Oya nyine haguruka ari kureka. Munsige mwiri shyamba mutahe. Anyashya ntabwo turi ngo bimwe umugabo. Njyewe nimba ibyo ndi gukora byose muri kubibona mwububwa. None ntago ari ububwa. Nimba ibyo ndi gukora byose muri kubibonamo kubinjirira no gutuma ibyanyu bitagenda neza. Ino saa mugende. Mu rugo ntago byari byanze. Innocent mutahe. Reka nkubwire nudusanga nuza mu rugo ugasanga none ko nari nje nkakubwira ngo tuganire murabyemeye. Nyine tuza nkubwire nuza mu rugo tuza ari umva nyine nkubwire nuza mu rugo ugasanga ngo twagiye muri dushe sibyo uzadusanga muri noneho kuko utadusanze mu rugo uzadusanga muri dushe. Tandukanya kujya muri dushe Innocent mutahe ntari ibindi arisigaramo mutahe. Ibyo ndi gukora wenda hari ni ububwa sibyo? Ibyo ndi gukora wenda hari ni ukubinjirira no kwinjira mu buzima butandeba. Mwabantu mwe nimba ndi kugerageza gukora igishoboka cyose nimba ari n'ubushobozi buke mfite ngo twifondafonde bave mu buzima bwo kwirirwa bahinga batashye mutahe ntaribi uguhiga ubutwari muratabarana nimutahe ntaribi. Ese nya we ataha ntimwanciye se ntimwanjugunye ndaza nge nimba nari nje hano ngo tuganire ibintu bizima. Nese turaganira mu mirima reba kuntu nikoreye ubu noneho nje mbashakira ikintu mbati nimba ari 10,000 mbibahe mwe mwana curuza dodo hano ku muhanda mukaba muri kunkubita ibijanga aho mwabiganira Innocent urumva abaganiriye muri banke abaganiriye muri salo abaganiriye mu ishyamba bose bagira iki baraganira urumva ahubwo biterwa n'ikiganiro bari kuganira icyari cyo. Mu rugo se wahabonye? Njye narahabonye. Uzaze ejo tuganire. Ejo tuganire. Kamera njyewe nk'abantu mwe nsigaye nkora ibintu byanyu byo kuvuga ngo ukoze neza abantu bakakwi njyewe nimba nje nkavuga ngo ngiye gufasha umuntu nkeneye ko tuganira ibiri kuba byose muri kubibona aho ibintu byatangiye byose mwarahabonye ubwo njyewe ngiye kumanika amaboko ngiye kubakuraho amaboko yanjye nkomeze ubuzima bwanjye nabo bakomeze ubwabo. Imana ibampera umugisha gusa mu basengere.